Mu by'ukuri rero ngiye ndashaka kubabaza. Mwebwe mwese mvuze. Hari abantu bavuye mu Rwanda baragenda babimunze muri Amerika. Abandi muri Canada, abandi buraya, abandi hehe na hehe. Muri Afrika. Hari abantu bavuye muri Kenya baragenda. Hari abantu bavuye Uganda baragenda. Abo bantu bose baba diaspora muri hanze mwebwe. Yego. Ko tujye tubona abanyekongo bigaragambya kuri za ambasade. Abanyamurenge ko tutababona. Mwebwe ko tutarababona ubundi. Nage muri mu maka. Karabaye harahiye ko twabonye yewe natendinze ibibazo byabaga mu nkambi ziri mu Rwanda ni cyakabiri uru rubanza wera mute wanga ngo bigira ngo nabavuka nibi yego abavuka bakaramuka bageze mu bushinja cyacya mu bugenza cya batari kumwe na majyambere yego libura mute yicyo bibatu we kuri za sangeze ntekade libura kwakira kirego kitari mu majyambere adahari ntabwo bishoboka ndahageze ndahageze mwumve mwumve kiraho twumve mwumve buretse kiraho twumve impamvu yunareba buretse buretse hano niho bamenyaniye buretse ko navuze buretse uze mwumve sasa hano mukire mukire ujunareba impamvu impamvu yewe yagiye 89 ujureba impamvu yagiye 89 yego buretse yasomye umukino ati ko zigiye gutera muri 90 yasomye umukino ati ko zigiye gutera muri 90 inkotanyi nzahagarara hehe ndeke hehe ari kwa Habyarimana ari ku nkotanyi buretse uze wumve mupere turi kama gakara kunyuka vuba vuba urumva urumva arabara arabara nubu yarabaze niba hari abantu babashije kurinda intambwe zabo watutsi abare ni bo bagimbere bakaraswa naye mutwitisire twarababonye boye kwara babonye bivuga n'ukuri kwizina ry'Imana nawe none se umbi kwere ntago bizi yewe urumva nange ndashaka kubimenya mbaze ngo menye n'ukuvuga ngo rero boje ndubabira ngo nawe mukuvanga twagize tubiganeho nje nawe kuvanga urabizi ko bajye bafata 50 60 n'ibice byo bavanga baravanga abo bantu rero bababaza yize wa majyambere Silas mu Rwanda birashoboka kaza ni karege ya Omar oya ntabwo ari byo umuvugizi ntabwo ari byo byivuze ntabwo ari byo yabari umuvugizi w'imari yese wa kampani ye yabari umuvugizi gute ngo wigisha ntago mbizi ngo ministri w'ubutabera ngo yaragushimiye ngo ariko karege niba hari umuntu ministri ugira shaka karege uya buretse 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 kumvugiramo kwanza wona nawe ndagukateye karege umva nkubwira kubera icyo ngatirase buretse nkubwira yego uri murandogoya niyo mpamvu reka nceceke reka mbaze mbwire karege niba hari umuntu ariko ntutu ibyo avuga bitari mu ubushishoze ni karege gute se nagiye kuri kamera yego aravuze ngo kiriya kibazo cy'abantu cy'abari abantu babyina bambaye ubusa bumvise batrendinze yego ari yifata guganga aravuga ngo ngo ibi byose biterwa na leta ngo kuko ngo ibyiza by'igihugu byikubiwe na bamwe urumva na waje tukabikora bene wacu abo ngabo bakabimenya reka reka ndaje okay ndagushakira indi cano uza kwa jarasi rashoka cyangwa jarasi umubwire jarasi none hano eh agutumire aha ubasubize twashimire mwebwe mwese mudahama kudukurikirana umunsi ku wundi iyi ni Magashi TV Kaze TV Rwanda Magashi TV Magashi TV Kaze TV Rwanda umeze mute tumeze neza meze neza Magashi TV tumeze neza urazira winga icyo bita kuzira winga ubinsobanura kuzira winga ubinsobanura harakano bita apaca kuzira winga kuzira winga urabona iyo bagiye gukora target y'imbunda yego aho ndahumva neza cyane iyo bagiye kurasa ku ntego noneho hari hano hari akantu bita miterura yego miterura rero niyo ukoraho regrage hari imibare bitewe n'intera uba ushaka kurasa yego niba ushaka kurasa muri metero ijana hari uburyo iyo miterura nyine ni miterura nyine hari imibare ibiriho
urazo gaterekamo yego ushobora kuba rero ugiye kurasa wowe ushobora kuba hanimo muri metero yashobora kuba arimo metero 100 kandi ugiye kurasa umuntu muri metero 500 cyangwa 1000 yego ntabwo iyo sasa rero ryamufata none iyo bagiye kubishyira ku murongo iyo te kuziro winga kuziro winga wishyira kuri target neza kubyuda husi udahusha intego kuzironga no kudahu n'ugukora ibipimo bidahusha intego nawe rero je nawe dukora ibintu bidahusha intego bidahusha intego mu kiganiro n'abashinere mu murongo umwe mu kiganiro ntago uhusha intego ntago turi bugenda ni magasha nta nubwo byanashoboka ariko bibiliya iravuga ngo ntabagenda rebe batasezeranye ubwo nyina n'abantu batasezeranye ntago turi bugenda nayo se yaravuze ngo mama na bene mama naba turi kumwe nabuvuje muri imana bakarikurikiza n'andi magambo ibyo uvuga nibyo ngomba kuba ndimo ariko se birashoboka ibyo ngibyo ntago ari byo imyumvire yacu iratandukanye ntago byaho understanding zacu ziratandukanye ariko tugomba kubigendana yego magasha umeze neza kandi nanjye nkunda umuntu nyine ntago mba nshaka nanjye umuntu duhuza reka guhuza n'umuntu ijana ku ijana nubwo ari byo icyambere guhuza gute se ubundi icyambere wambaye neza kontenti zawe ni izanjye biratandukanye biranatandukanye no mu biganiro ntago twahuze ariko bagerageze byibuze bajye kwita abo kuri magasha bagerageze barebe ikaze TV Rwanda barayireba magashi wambaye neza urakoze cyane umupira mwiza mbaye magashi TV uyu ni nifu mushatse nakore ibiganiro 50 nambaye magashi TV niyo wambaye umupira utukura mwiza cyane umusakaze TV yambaye karuvati ubwandu wabuconze neza fresh wambaye isaha nziza wambaye nakantu ka ntawe no mukumva ariko ariko magara iyo saha ntabwo irimo ikibazo kibugesera koko isaha igura 2600 nasi 2600 ako nanye nago nayiguriye siga byabiri nakubwiye umuntu arakureba akagukunda bitewe n'ibyo uvuga wayiguhayira muzi se ndamuzi uramusobanukiye neza imfura y'u Rwanda yokabya nayihawe na Dr. Musinga ni bishop akaba muri Amerika Dr. Musinga ujye umwumva aho mise nibyo yibaza Dr. Musinga yamaze arange arambwira ngo this is your time kabisa rise and shine isaha isobanuye igihe iki ni igihe hagurukura bagirana iki ni igihe cyawe ku witeka ari mu ruhande rwawe isaha ya 3 niba 3 ejo mundi yari mu Bwongereza yagiye kwibuka abanyamurenge baguye mu gatumba Dr. Musinga bishop Imana iguhe umugisha kuba uyu munsi wa none abo bita kagara bagaramye hariya gusa bagambanira ubwoko ariko hari abacyita ku bwoko iyo mvuze ubwoko bene data b'abanyamurenge baraje Dr. Musinga mpaye mushimira kubera yuko yarebye kure kandi akareba agasanga magashi kandi barya abantu bazabanga umuntu bigana umva yewe ngo ubarye ariko urumva nigeze kubigana bari AFC ikombayininga bakongomani bose M23 abimurenge iyo ngiyo twirwaneho abo bose bari muri AFC aho rero ngira nti Musinga Dr. yubahwe bishop yaje gusanga magashi uwo mubabo kubera ko amagambo uvuga nayo mubabo oya samagambo wango nayo mubabo ahubwo yaje kubona ko nanjye namenye ku kibuga cyahengamye kandi kibuga cyahengamiye yego kuri ba bantu bibagiranye mu gihugu cya Kongo ba bandi batawe ba bandi bitakwirageramo akavuga ati abo bantu bagomba gupfa bagashira yego bataba abantu n'abatutsi bo mu Rwanda bagomba gupfa bagashira noneho ngo bazi ikintu kimwe rero sasa ngusaba ikintu kimwe umuntu witwa Colonel Makarika yaravuze ngo umuntu witwa umunyamurenge wese wavukiye murenge ukaba uri mu bihugu bitandukanye ku isi ukibagirwa abanyamurenge b'iwanyu uburyo barimo barapfa nabi babita ubwoko bw'abanyamurenge babica gerageza ugire icyo ukora aho uri hose ku isi nutagira icyo ukora bizoba nk'ibya Esteri yego na Mordekai reka rero nkore nakaka muntu utari mu kagara yego akagara ni iki ni ngo kwavuga ibigarasha bya RPF akagara karimo ibyitwa bya muniga ntama kandi ngo ni pasiteri ariko yigeze kuvuga ngo jyewe nzaba nka Yuda w'Iskariyote yego nka Yuda w'Iskariyote aba bari mu kagara rero yego na abantu bahawe na giseke d'amafaranga kugira ngo barwanye bene wabo yego akagara rero umuntu uri muri leta nawe numvise ko umva amakuru mfitiye
Kibasumba yitwa ngo kiwe no muri witwa Kibasumba yitwa Kibasumba abahehe Kibasumba niwe perezida wa ntuze wanyi no munye no munyamurenge Kibasumba bahe Mahoro Peace Association iyo no munyamurenge Mahoro Peace Association aha ndamusuhuje cyane uwo niwe nuko ngo Mahoro Peace Association eh aremewe eh okay niba yemewe nuko ngo Mahoro Peace Association utayirimo ari mu kagara yego akagara rero nako kiri kwa kagaragura bene wabo yani magamba kagara ni bigarasha birwanya ni bigarasha by'abanyamurenge ni bigarasha birwanya bene wabo n'abanyamurenge barwanya abanyamurenge urumva eh ha urabona tuvuge nka masunzu yego masunzu ni leta na general masunzu niwe wa mbere wafatanyije na kayumba nyamwasi kigarasha no kuri kw'Imana buri ya cyagihe ugiye kujyana mu bintu byinshi byitorero cyacu ibintu byavukiye kwa Apotre Gitwaza urwana wafusinje intuzi icana yita ngo inkota gicace urumva mu byego buriya uziko bari yabo ibigarasha no mu rusengero tuzavuga ibigarasha byo mu rusengero ibigarasha byo mu rusengero mu rusengero kwa Apotre Gitwaza havutse ibigarasha muri Zion Temple eh byo vuga n'ukuri yego ubifite gihamye ibigarasha kuko hari ibintu bisobanura hari ibintu tugomba gutangaza wese ibigarasha nyine buretse eh ibigarasha uzi igisobanuro cy'ibigarasha ni amakarita tugura yego aya makarita rero harimo bwana ari hatsi karita hakabamo seti hakabamo wayine hakabamo watatu hakabamo wapiri hakabamo nganda sisi hakabamo nganda oya ibigarasha urabona iyo abantu bagiye gukina amaturufu yego bakuramo ibyo bitibigarasha bikuriwe na joker nibyo nari nimo ndagusobanura joker ni ikintu cy'ikizungu cyacu sasa rero reka nkubwire no mu muryango wawe mu muryango yego niba hari ibintu mwiyemeje kugenderaho kubahiriza nti kubahiriza hakagira umuntu umunyuranya nabyo umupinzani wabyo ni nka kwa kuvuga gukina amakarita ukigize cyo kigarasha cyo nshatse kuvuga kandi igitutsi kinarimo noneho niba ari uko bimeze sana bari igitutsi ahubwo ni umuntu mutumva kimwe ibintu oya n'umuntu ikigarasha rero burya ni nacyo kiri kurusha intera hamwe burya ni butaruhuye kubera ko kubera ko ntabwo kibara oya uretse ntabwo kibara impamvu kitabara ni iyi ntabwo umaro gifite impamvu kitabara ni iyi icyambere kigarasha yego kiba gisanzwe kiri mu maturufu mu maturufu kiba kiri kumwe na bwana mu makarita cyari kiba kiri kumwe na bwana yego na bibi na se na muzungu wa ine na muzungu wa tatu yego kurinda mano nuwa pili nganda sisi nganda taru nganda wat none cya kigarasha iyo kitandukanyije na bwana yego kizi ko bwana rihatse ya makarita amakarita yego ariko yagiravuga kiti bwana giyewe ndashaka kwibye none se joker rijya bwana gute ntibishoboka sase kijya mu mwanya utari uwacu bwana magashi ni mpamvu reza nge bige bira bigarasha rero ka nkavuge nkarangiza noneho bakomeza bamwe bakabona njya ni bavuga ngo Apotre Gitwaza ngo bamusanze ngo mu cyumba ngo kujya mu isanduka ngo yafasha abagore ngo yarapfuye n'ibiki n'ibiki ngo bamusanze muri hotera azari propaganda yego zo kugira bamuteranye n'itore none hagaho mamunwa babonye ibya byose bidafashe yego baje kuvuga yuko akorana nande na kagara cyangwa nibigarasha yego byande bya masunzu kwa masunzu cyo gihe yafatanyaga na kayumba nyamwasa yego RNC bafite umutwe witwa Gumino yego ariho ba mudasiru bafatiwe ariho bari bose babonye imbere y'ubucamanza bafatiwe ngahibaze uri mu gihugu cy'u Rwanda sibyo nakumvise abantu barahagurutse iwawe mu rusengero cyangwa mu cyumba cyawe yego batuye umuntu nubwo dukorana ariko mu by'ukuri akorana n'abandi bantu badasobanutse gutya kandi bashaka kugirana nabo utagize urwo yego icyo gihe giterane ndabyibuka nta n'ibintu byagenze neza so narinzanye story kubera ko nagira ngo nkwereke uburyo ibintu byafashe indi ntera cyangwa nagira ngo nkwereke yego ibyo bita kagara n'iki cyangwa ibigasha by'imyamuri bibi ubwo ndabisoje ntago ari usije nta nubwo ari cyo kiganiro cyatuzanye ntago ari cyo kiganiro sa de pa na sosu umunyarwanda umurundi kazi yabwiye umugabo we ngo mushinga nawe wanje mbizanye kubera ko nashimiraga Dr. Musinga warumbajije duhereye ku isaha ku isaha sibyo kubera yuko impamvu nza abantu benshi bahabwa impamvu ziturutse mu bigarasha aha noneho rero wowe nsanze yaraturutse ku muntu ugomba w'umunyamugisha yaguhesheje umugisha ari rwo rongera nakubwiraga ngo ibyo ari byo byose umuntu ubona umurongo ufite yego
hari uburyo akwaproaching. Mhm. Sibyo? Yego. Urugira niba Dr. Musinga arabonye akavuga ati Magashi nubwo atari umunyamurenge. Yego. Ariko Magashi akunda abanyamurenge. Yamenye karengane k'abanyamurenge. Tugirirwa. Nanjye ubu ndakanye, nanjye sanswe nkazi. Ya nawe usanzwe ukaza. Cyane bikomeye. None se wowe umenye abantu barimo barengana. Nibwo tutavuga utari aba bantu bararenga. Sibyo? Ariko nanone. Umuntu arakubonye Magashi daje hanga haramutse muzi nibindi Perezida Paul Kagame yirukanye abasirikare benshi cyane RDF nibombori toka shitani dayimoni yego muri RDF nta bombori oya ntayihari ahubwo iki ngiki kikwereke yuko ahubwo RDF ni umutamenwa yego na muntu numwe sebyo uri hejuru y'amategeko muri RDF yego kuburyo wajya ariko kuri byo wishakiye ha David akureka kubera kuri general cyangwa uri kuko burya isamaki imwe iramutsiboze yego samaki moja akiwoza una msamiete unakumbuka samaki moja akiwoza wote wanaoza ndio. Sasa kuliko samaki zote zioze, ile samaki mbaye imeoza, lazima uitoshe ndani. Samaki yanutse, igomba kuva muzidi. Kuko izi tinzemo zirabora. Nazo zirabora. Niba muri RDF, kugira ngo RDF ibe RDF uyu munsi. Yego. Iba ari igihugu cya kane ku isi. Yego. Mu gutanga umusanzu n'umusada mu kugarura amahoro. Niba hari ibihugu uyu munsi turimo duhe mu mibereho. Yego. Bari baranyibuze. Yego. Uzi ikintu RDF yubakiyeho? Discipline. Ubwo mpereye kuri ibyo kugira ngo nsubize ibigarasha bya byose bivuga ngo Kagame nuko biba bivuga yewe nzi uburyo ngomba kumuvuga yego Kagame yirukanye abasirikare yirukanye bari kuri zaramba yirukanye abanaba yego none barabyutse babona iki bo munyira retirement yego retirement abagabo barakoze my friend koroza cyane aba bagabo bahereye muri za 86 bikomeye cyane bande bahereye muri za 70 barwana nabuza kuza no nabo barwana ibyo barwaniye ngo nange nza kuza mbasanga aha aho ni sawari ahubwo ikibabaje nuko nari narabasizemo kandi narabasanzemo sibyo yego umusaruro wabo urigaragara ibyo bakoze biragaragarira abanyarwanda kandi biragaragarira n'isi yose yego ubu uyu munsi ufashe nka general ya Fande Kazura ko ngo turiye general mo general afande kazura nta kintu atakoze cyane imirimo yose ishoboka mu gisirikare yarayikoze no mu mupira yagizemo hose Fande Kazura Fande Kazura umunsi umwe nize gucanya umutwa arakorana icyo gihe ari gisiri yemba kwa Fande Mugamanya nyuma leta ya major kuri no waciye nkahagurya arampepere ampepeye ndebe inyuma uwari masuhuri hamwe ati wenda gusuhuza wewe ukareba ku ruhande ndavuga urusamana Fande rwose narinzi ko hari urusuhuri kubera iki ni umugabo washobora kuba yahabanda agace nubwo ari abasirikare bato kabisa sibyo yabaye gisiri yabaye CDS yakuriye ingabo yabaye mwarimu wa Nyakinama yakuriye ishuri rya Nyakinama yabaye uwungirije Darifuru force commander yabaye force commander muri Mali Afande Kazura umugaba w'ingabo za yabaye ntuze perezida wa APR yabaye n'umukuru wa Ferwafa yakoze ibintu byinshi bitandukanye Afande Kazura ayisaruti wa Afande Kazura Afande nukuri amahoro nanjye narya amaruhuke abanze nawe yumve ko Afande bagabo Afande bagabo umugabo cyane sibyo bose ndabumvise Afande bagabo we burayi nuko nacumbagire yakomerekeye ku rugamba ubu Afande bagabo agiye muri retirement ibigarasha bikwiye guhaguruka ngo bademobilije abantu ahubwo uriya ni nawe ukwiye kujya muri sena bariya bose giye ubundi kurwanya ruhande sibyo bakwiye kujya muri sena muri babandi nyakwa perezida Republika akira eh sibyo yego Afande ntuzi Kodari Afande Hodari kuva muri 90 ari kumwe na Afande Peace yego sibyo Afande Hodari yakoze imirimo itandukanye yeba imyaka afite yego uyu muntu utamuhaye kugenda yiruhukire kubera ko inchi mekuwa tambarare ba Afande Gaston barahari koroneri koroneri Gaston sibyo hari nabandi nagiye kurondora amazi kandi bagomba kuza bakamukorera mu ngata sebe none se ubu tuvuga iki
afande rero umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo ko yavuze ati aba bagabo barakoze kandi n'uyu munsi n'uyu munsi ubusa afande hodari ubu aduya kwa divasi gafande hodari kandi ntabwo byashoboka afande bagabo yarya afande kazura yarya ngo ukingure sha oya ntibishoboka sibyo ahubwo wenda afande jambo score utikanga utikanga n'umubona se umugabo w'igikwerere cyane bikomeye wakoze akazi sana mu byukuri bigarasha rero nibisubiza amerwe mu isaba basubizwa amerwe mu isaba amerwe na asubira mu isaba wa kigarasha kitwa turishimiye Jean Paul cyaje rero kugurode ngo habayo go demob b'abasirikare batanu yego ntanu gwegeze amenya bara ko rutonde rundi ni wapi bari ya wenda ni kwa kundi nyine bavuga baturumva yuko ari inkuru harakantu kabaga headings inkuru headlines yego bose wabo hejo kubona ko yabonye ko ba bose wenda batanu hara yabonye akuvuka ari bo bonyine batashye barenga igihumbi ucucuge n'ubuswabwe we yahise abone batanu gusa batashye kugira ngo yerekane ko hari ibintu bidakome ndetse avuga n'amagambo mu ikora na DF ngo harimo runtu runtu ntaruntu runtu muzabona muri aho hari ntanu buzabaho ntashatse kuruzana wowe na Kayumba byarabananiye niyo mpamvu mwahunze igihugu ntaruntu runtu ni muri RDF uzazana runtu runtu it's one of the we fight with them bwana Magashi cha twikomereza twari tugize hanyuma nkubaze abantu uragira uti Dr. Bishop Musinga yarakuregera kwitegereza aguhereza isaha isaha isobanura ubwo narindaho ngaho nshaka kwerekana ko hari nabande babona mu murongo runaka yego yego umuntu agutera inkunga bitewe n'umurongo kubona n'umurongo kubonamo yego hanyuma uyu munsi wa none Dr. Musinga Bishop numunya numwe mu bantu bakuriye imurenge cyangwa se bagukiye imurenge kandi agomba kubabazwa nubwo kurwa iwabo twari ko tuna siko twabivuga buri ni nako nabone ko niko bizwe ari niko bizwe hanyuma na Yesu yabajwe n'ubwoko bw'iwabo bituma manuka agira muri Egiputa ibintu birahungabana yego watangiye ukora inkuru kuri MVN turwa gusa ari murenge bari batarazamo ubundi n'ugukora inkuru nyine kubera inkuru y'ibihari y'ibihari ubundi abantu b'iburenge AFC yaje ryari yaje pe kuko abanyamurenge bari bataraza mu nkuru zawe nyuma yaho tugiye kumva twumva wabakwezemo twumva babaye FC ubundi MVN turanyirizina batangiye ari bantu ikintu cyambere cyari kibabaje uyu munsi kugeza uyu munsi kandi ubwo niba ninjiriye aho ndagaruka ni Kigali twagiye ndagaruka Kigali ikintu cyambere cyari kibabaje ni igihe abantu bo mu bwoko bw'abanyamurenge bamvaga batagomba kuba bari kumwe na AFC cyangwa M23 yego icyo nicyo kintu kibi nicyo kintu cyashimishaga Kagara nicyo kintu cyashimishaga ibigarasha nicyo kintu cyashimishaga intera hamwe yego noneho rero aba bantu baje kubona ko bibeshye cyane yego avuga ati rero mu byukuri umwanzi wacu numwe yego umwanzi wacu numwe umwanzi wacu nukomeza kutwica avuga ko turi abatu aduhora ubwo twavuye amazuru iki uburebure n'ibintu nk'ibi none ko turimo tuzira ikintu kimwe yego kandi ko mubona muri Kongo ari ibibazo bikomeye yego nabandi ko banapfa nubwo wenda n'abatari abatutsi ko barimo bapfa yego twakwishyize hamwe ubu ngubu ni gute twatandukanye imbaraga kandi tubona ko icyo turwanirira ari kimwe kandi dukeneye amahoro muri Kongo yego kuba rero uyu munsi twirwaneho twirwaneho ishobora kumva ko yakumva kamande iturutse kwa Fane Makenga yego afane makareka kumva Fane Makenga yego icyo kintu ayisarutiyo n'ukuri pe rera hangaha reka mahere hangaha kandi warugiye byari bigiye kuza rero wari warugiye wayongeye kubitwara ntabwo bitwaye ahubwo ndimo ndareba abandi bantu nkubaze ukiraho ngaho uwitwa Azarias Ruberwa nterutse kumubona ari muri Leta Zunze za Amerika yagiye kwibuka abangaba bagiye kwibuka aba genocide yakorewe abanyamurenge mu Gatumba mu Gatumba i Bujumbura Azarias Ruberwa ari kumwe na Fandi Makanika cyangwa exactly okay nago wajya kwibuka abanyamurenge baguye mu Gatumba genocide yakorewe abanyamurenge mu Gatumba kandi Azarias ari kuri urwo hejuru uyu yego yego ariko Azarias nawe ubu tuvugana ntago yakanagira ikinshaza ari mu bahigwa na leta ya Kisekedi immediately niba ugaragaye kutari mu Kagara harya yabaye vice president aha
sibyo twagiye niba werekanye ko utari mu kagara akagara tuvuge bana ko gakuriwe na masunzu ni ngo twavuga niwe mukuru masunzu masunzu niwe wazanye ibibazo masunzu ni umunya masunzu ni umunyamurenge ibi bisunzu yego imana ntizabipfura kuko abanyamurenge barasenga abanyamurenge iyo bahaye basirimba baririmbira imana mana icatumye imana utwibagira njya nibaza abanyamurenge ko musenga cyane kuki mudasengera masunzu basa kava mu nzira imana ikamukura mu nzira ikibazo bigeze uvuga ngo kwa gitwaza masunzu asengeraga muri zone temple oya Nyine nige nakubwiraga ko kubera ko abo bantu bari barasomye mapu bakamenya yuko amasunzu afatanyije na Kayumba ikigarasha bashatse kwegeka dosiye kuri gitwaza kujya bigaragaza ko gitwaza nawe akorana na makanika oya akorana na masunzu kandi nyamusaraba na masunzu bari mu gatebo kamwe w'ikigarasha nawe twagiye urumva navuze ko bazanye gitwaza kugira bamwinjize mu banyamurenge bakorana na Kagara cyangwa bakorana na FDR na RNC kujya bigaragaza ko ari ikigarasha ibyo byanarangiye tubire yego nubwo buryo byagiye bigenda so ikintu rero waruvuze kuri abantu ngira ngo tunahave wenda cyangwa dukomerezeho yego ushobora kwibaza ngo ngende inzira zanjye mfite uko ndi abantu bose muvuka muri Kongo ubu ntago nyirobanura ngo ngwiki ngo aba n'abagogwe yego abangaba n'abagogwe abanyamurenge abashi yego aba n'aba abantu uze hari abahita gukira hari ara abajomba ukiraho rero twinjiye no mu bushi hano hakurya hari umuntu wabaye akagara k'abakongomani k'abanyamurenge ka M23 witwa pasteri nyamuhombeza ombi wabumuzi umva kumbwira uri muri finirani wimbwira bariya badayimoni nyamuhombeza wombe jyewe namwakiriye mu rusengero rw'icyanga ryera hano I Kanombe ahabwiriza icyumweru avuga ukuntu yajyaga ikuzimu avuga ukuntu yajyaga abari abadayimoni uriya nyamuhombeza iki kigarasha kibi jyewe kigikarahamwe cyo ku nkombo kigiteramo cyo ku nkombo yego atarashya ngo ni umushengo w'umushengo muri Kongo iyi ni intambwe yo ku nkombo yabaga hano urabona hano kuretegisirwa niho nyamuhombeza yari akodesheje hejuru ariko umugore we abibyumba mu nkambi hanyuma nyamuhombeza yabaye diregiteri wa primaire mu nkambi nyamuhombeza yazize gufata umukobwa ku ngufu umwana wiganga mu wa kane primaire nyamuhombeza yari afite abadayimoni yazaga yegura amakanzu y'abakobwa b'abanyeshuri yavuga ngo yariye umwana we w'imfura ngo aramurya neza neza aramumara none arimo ararya bene wabo arimo ararya abanyarwanda bateze intera mwe nyamuhombeza yiswe pasiteri yasengewe n'ubu aracyari ikuzimu ntuzanye no kumuzanira kwa magare nyamuhombeza uracyari ikuzimu ufite abadayimoni wa mugano w'abadayimoni Yesu yohereje mu nguru yasengewe n'umupasiteri witwa Jean Paul yaramaze mu minsi ishize mu mwaka ushize nibwo yagiye muri Amerika Jean Paul irindi sinibuka yarambwiye ati narababaye atamavuta nasute kuri Jean Paul mu Rwanda kibagabaga muri 2000 ni muri 2008 2009 urumva ko ari kera ati narababaye umutima wanjye gwenda guturika twagiye reka rero nsoza aha ngaha ngira icyo nisabira aba bantu byonyine AFC yaje kubereka yuko atari iby'ubwoko nabo barimo ntabwo barimo ubwoko bw'abatutsi ngo aba n'abanyamurenge ngo aba n'abagogwe ngo aba n'abajomba ibyo byararangiye M23 AFC bigizwe n'ubwoko bwose bw'abanyekongo hari n'abarimo kuva muri leta uyu munsi bayijoyininga kubera ko bamaze kumenya umurongo wabo bamaze kumenya ko aba bantu ari abukuri bamaze kumenya ko bazanye umugisha igihugu kabisa mu gihe abandi barimo bagisahura bakiba bica abantu mu byukuri rero jyewe ndashaka kubabaza mwebwe mwese mvuze hari abantu bavuye mu Rwanda baragenda babimunze muri Amerika abandi muri Canada abandi buraya abandi hehe na hehe muri Afrika hari abantu bavuye muri Kenya baragenda hari abantu bavuye Uganda baragenda abo bantu bose baba diaspora muri hanze mwebwe ko tujye tubona abanyekongo bigaragambya kuri za ambasade abanyamurenge ko tutababona mwebwe ko tutarababona ubundi nage muri mwe karabaye harahi ko twabonye jyewe natendinze ibibazo byabaga mu nkambi ziri mu Rwanda barimo bigaragambye esike mwageze hahandi bari bagiye mubona mata n'ubuki murangije muri bagiye mwebwe uwite karabuze niba igihugu cyane uwite karabuze mu gutereka kwa kabiri ngo nimugera mu gihugu mukarya mugahaga nzabaha mukarya mugahaga muramenye nimuzibagirwe uburyo
uburyo nabakuje nabakuye muri Egiputa mbakuza y'amaboko akomeye nirekanye kuri Firao kuri Farao ko ndi umugabo w'intwari kunyanja itukwa narabyerekanye tugeze kuri Yorodani Mose amaze kujya mu ijuru natoranyije Yosuwa ndamubwira ngo uhereye none ndatangira kugukuza Imana itangiye gukuza makanika so y'abakongomani Imana itangiye gukuza makanika haleluya Imana ikujije makenga yego Imana ikujije AFC Imana ikujije twirwaneho Colonel Nanga Imana ikujije M20C geto na Colonel Imana igiye gutangira kubakuza kubera ko yabonye ko mu Rwanda birukuri bari rwanire ukuri ariko mwebwe muri hanze mwebwe ndimo kubwira ese ngubu abandi bigaragambiriza mwebwe ntago mwahagera tugatubona tukabona mubabwire muti mwakabyaranwe murebe impamvu twaje ahangaha dore uko twabaye ntabwo twaje kuko mudukunze cyane ahubwo mwatugiriye imbabazi n'impunzi kubera ko FDR yadusanze wacu iratwikira dutemagura muraduhungisha za FDR nizo ngizo ibintu nk'ibyo mwabantu mwe mwo muri Kongo mwabaye yego magashi wadi ko numva ngwiburayi kwigaragambya biremewe ngo biremewe nzabibigishe se Ukoje nize gutangiza imyigaragambyo yego kandi niga no guhosha imyigaragambyo no kuri kw'Imana kuyitangiza crowd discuss kuyitangiza no kuyihosha hanyuma rusasa ubugiye washobora kurema imyigaragambyo no kuri kw'Imana nzu buryo imyigaragambyo propaganda y'imyigaragambyo igenda gute igenda gute aha kandi nzi noneho imyigaragambyo ihoshwa gute abayihosha babahagaze gute yego abyita crowd discuss no kuri kw'Imana narabyigishije muri kaminuza ya gisirikare gye aha bwana magashi abanyamurenge babyumvise aba bari mu Rwanda abanyamurenge muri Kenya abo bitago nabagogwe abo bitago nabajomba mwabantu mwe mwese ubu ngo bahangaha ko ndibuze kubazanira aka video kandi none abanyeye ko none barimo bitukira giseke de gunyankara gato amutubwiye tutse ibyo byabindi yadutse abanyarwanda ni gute aba banyeye ko ngo ubwabo bene babona giseke de bamuhindukiranye ariko mwebwe mwahunze kubera FDR mwebwe mwahunze kubera kwicwa buri munsi ni gute tutarabona mwigaragambya no munsi kibazo gikomeye cyane Wirimanzi ambasaderi wa diaspora yego wa AFC yego ejo bundi warakwapuyitinze afandi wunda uko unafanya kazi gani basi muri diaspora basi tubone ko ambasaderi mwe basi barimo kwigaragambya bagaragaza ko bakeneye wa igihugu bavuge bati rero ntabwo turi hano twishimye yego mugaragaze namwe akababaro kanyu aba bazungu ibintu by'imyigaragambyo n'ibiki bagenda bandikamo n'inkuru n'inkuru ni ejo hari umunyamerika waje kuneka hano muri AFC yego araneka byose byaje kurangira atanze inkuru y'imvaho kuko yaje kwibonera ukuri yego abona ubuzima hano AFC yafashe kuntu bumeze abona n'ubuzima kinsha sibayemo aravuga ati ibintu birahabaye nanayo mpamva abantu babima igihugu ni tofauti kwikomereje twagiye kwikomereje none kugira ngo tugende ntagaruke inyuma Reka ndangize ibyanjye aba bene data reka mbaze mbahaye update magashi ndagira ngo banze kukurumba tuvuze ku bintu bya Kongo ariko uyu munsi wa none ejo n'uyu munsi bimeze bite aha ahubwo urakoze cyane ubu nibaza ukuntu ugiye gutunterura ntabwo nabikora kirazira kikazi kuko abantu bawe abantu bo kuri Magashi TV bakeneye kumenya ngo uyu munsi byiwe bite yego ni ukuvuga ngo rero ari kuri kwibaza ariko kundi kawa lazim niyo mpamvu ukora za update za tekinike ariko na gakawa kajyamo kagoshyushye n'amaraso ni iyo bana update waze ishyiraho kabisa umva uyu munsi arahira rimwe uyu munsi bimeze bite arahira rimwe ngo najya ngo tuhave turava bekana na kumenyesha uyu munsi tariki 31 uyu munsi zo kwezi kwa 8 2024 mu gitondo ahagana saa 6 z'ijoro M23 yari ifite amakuru yuko FDRR iri hejuru ya Bweramana mu gace kamwe hejuru yaho bita bitonga hari imisozi ihanamiye M23 bari bafite gahunda yo kwadivasinga bagafata rubaya bagafata za ngungu ngo bakabirukana hariya hose bwana magashi hari amakuru avuga yuko FDRR aba FDRR barenga 150 bamaze kuba mayiti niyo byenye kugeraho nawe aha sawa ahoro ni hocha noneho rero nuko ngo izi FDR zahoze hariya bita za rusayo rusayo we mutese niyo uhazije simpanze iherutse kurwana nawe niyo tubone buri gihe wagiyeyo wa Scovia hariya FDR zatsindiyeho bita za ishashi
hari FDR zatsindiwe za Rwindi hari FDR zatsindiwe Kanyabayonga hari FDR zatsindiwe za Rimbongo hari FDR zatsindiwe Kaina na hehe hari ya hose zira FDR ntago zagombaga gukomeza ngo zije mu banyanga n'abatembo n'abandande uko bazi kare bo bakururira ibibazo izi FDR zari kusanyije zibasha kugaruka ziciye muri za pinga zimwe ziguma amasisi zone zirahari izindi zirakomeza zicye muri side Kivu ziraza zigeri goma zitangira gukambika no gushaka guhangana na M23 bazara za Rusayo na hariya hose hakikije ejo bundi re M23 batangiye gushaka kuyisheringaho irabarasa baratawanyika nawo megubwe yari yahungiye hano mu birere biza kurangira bamwe burira ubwato baza kugenda bajya muri side Kivu ubu bari mu ishyamba rya Kawuzi Biega No, Kawuzi Biega rero urakomeza hangaha ushobora kuhituza ndabona rakoze igishushanyo mbonera ushobora guhita ugaruka za Minov sibyo Minov abandi bagakomeza mu ishyamba rya Kawuzi Biega aba rero baje hafi ya Minova baje gutanga umusada FDR baraza bakora ikintu bitwa defense hano hejuru ya za Bitonga yego iyi defense rero nuko ngo ni defense yajyaga ibagishwa ariko ni defense ya company n'igice nuko ngo nabasirikare bagera hafi mu 160 company n'igice koyi cyangwa company yego so noneho nuko uvuga ngo aba ba FDR basimburanwaga buri munsi ariko hano bagomba kwataka biriya birindiro byose ni ukuvuga ngo umugambi wari warangiye M23 rero iza kumenya yuko umupango warangiye urumva kandi baje kuraswa M23 iramanuka igiye gutega ambush ihura na ambush ya duyi ya FDR yego sibyo none basa nk'abavuza amasasu basa nk'aho bo basubiyeyo kuko urumva basa nk'aho bagiye guhurira mu bintu runaka noneho barabihorera yego baragenda barituriza n'iki byose bagira ngo M23 yabyihoreye kumbe M23 yo bagiye barebo intare za sarambwe zenyewe barakugendeye bafata za mbunda yego tavuga nijoro bambo yabahibu mudabazambo yabahibu ariko uyu munsi yabazikoresheje M23 zikoresheje bahita bashaka kuvuga ko ari zo turutse ngo mu Rwanda kugira ngo bemeze amahanga nyine M23 iragenda yambara night vision imaze kwambara night vision ibirahanaguye icyo bita kogosa none kubera ko kubaho umusatsi nuko uvuga mbese mu yandi magambo hari abantu bogosha bagasigaza kamegemege noneho M23 yo ngo ya yogoshe icyo bita kogosha neza bwana Magashi ambushi yabo reka ndagize istore ntabwo ndi butine ambushi yabo ibirarangiye none urumva ambushi iyo urenze kuri ambushi nubwo ngo ambushi kuyitega hahirya cyangwa hiryo y'ibirindiro byawe yego nuko akugira ugera ku birindiro ni hari ikindi bita OPs mu cyongereza ni observation point ababyumva barabyumva nanu ujya hirya ya defense yawe babyita ucunguzi wa macho ubufite ucunguzi wa macho hapo nabona ubufite wenda kugenzura n'amaso ufite ubu hari n'igihe ubufite binocular kuburyo ushobora kureba uti hari abari ya nibande ukabazuminga abo rero baba bari kuri wopi yego abo bari kuri wopi rero kubera ko bari bizeye ko imbere yabo hari ambushi yabaye FDR nta kibazo na kimwe bari bafite abari kuri wopi rero nabo bashidutse barakomeza noneho baragenda noneho bagira muri ya defense yenyine kuko urumva OP ibiri imbere ya defense byibura metero 200 biterwa na duya umuteganye yego noneho baba binjiye muri defense za FDR sasa kuri kwimana urumva imbunda ntivuga yego kandi barimo barareba nijoro yego icyabaye neza ni ma watch kubita bahigi imbwebwe zigahita zirangira kampani yose ya FDR ngo barenga 100 barenga 160 ni ukuvuga ngo rero ntabwo ari aho ngaho byarangiriye ahubwo kubera ko basanzwe babadirishanye
baje kuza abandi ko babadesha saa 12 za mu gitondo na makuru bari bafite ko M23 ifite ya defense bo baje muri defense baje gusimbura bagenzi babo na makuru bari bafite wacitse hano yego utaguye hano ni wa wundi nyine bari watawanye Nakindi bakunze bamagashi TV bashaka. Abo ngabo sasa. Update. Ikindi mbira abakunze bamagashi TV ndetse ni Kaze TV. Nuko nanone uyu munsi muri iki gitondo indege za Sikoyi zongeye kwigaragaza mu kirere ndetse hafi yo mu kirere kigenzo. Hari abantu magashi bashobora kumva indege za Sikoyi ariko bakaba batazi Sikoyi ni iki. Sikoyi 2025 ni indege Sikoyi 2025 n'abantu bamaze iminsi babyumva. Haba kuri Kaze TV no kwa Magashi TV bo ni ibintu basanzwe bazi. Bundi ndege itagira umushoferi. Sikoyi 2025 oya. Itagira umushoferi ni drone. Ni drone. Sikoyi ni za ndege zitwarwa cyane cyane n'abarusi. Yego. Yabani mu mwana barusi bo bari bashize muri Kongo zo kwa Butini. Izi Sikoyi rero zo zigira aba driver zigira uburyo bazi directinga iyi ndege ikindi ihagurutse iri loaded. Nubwo ngo M23 za kubona kwizi ndege za loaded zije kurasha kurasa. Yego. Hari uburyo iba yazishugura iki ako izi ndege zaje zisanga zikora surveillance ako M23 n'izi ndege kuzi mu byukuri rero izi Sikoyi nari mu misobanuro uburyo Sikoyi zikora byo ibifite umudereva iroadinga amakompora n'iki ikagenewe ni indege ifite umuvuduko wihuta cyane ni indege zimenyerewe hari n'indege zikuza ivogera ikirere cy'u Rwanda banayirasaho ni ibintu rero so izi Sikoyi rero zikaba zongeye kugaragara mu bice ndetse bigezurwa na M23. M23 aya makuru murayazi ndabizi mwabonye ko indege itari loaded namwe na mwayiretse ako niba mwayiretse yabanetse mugomba kumenya ikiri bukurikireho ni iki nigaruka nikwisha mama nibutse n'abagodo dukurikiye ko nubundi bafite umugambi nubundi koko wo gukomeza ibitero bitarenze kuwa mbere amakuru ndimo mbazanira nuko ejo habaye inama inama yabaye hagati ya FDLR na koalisiyo ya FRDC bagirana inama n'abazarendo bumvikana yuko ngo bagiye kwataka mu buryo bukaze cyane muri uko kwataka kwa ngo icyo bagamije ni ngo nukugira ngo babatake ku buryo barasa abasirikare baguye ku rugamba tuvuge bari mu 23 yego ngo barashaka uburyo muri bari basigaye mu 23 ngo kubera ko ari abanyarwanda ba RDF ngo barashaka kuzacaginga amahiti zabo ahubwo babibona urumva bari ya nabo ngo bacaginga amahiti zabo ubwo bazabona indangamuntu ngo z'abasirikare b'u Rwanda ngo hanyuma barege igihugu cy'u Rwanda ntabwo bazabibona zaba zihari se ntibazazibona bari n'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ni nk'uko wajya hano hakurya Burundi ni abarundi batuye mu Busoni batuye mu Bugabira ariko benshi bavuga ikinyarwanda ngayo nguko rero abanyarwanda benshi bavuga ikirundi ariko iyi migambi yabo mu gihe twabonye ko ku mupaka ejo bundi twarabiberetse ejo n'ejo bundi amasasu inzu zaratobaguritse ibirahure nk'uku ibyo bintu byose ni ubushotoranye kongo ikomeje gushotora ku Rwanda yego ikindi nuko imigambi yabo ikomeje ejo bundi neva yohereje abasirikare bapara komando barenga 300 kubushize narizi ko yabiretse kohereza abasirikare abireka gute ntabizi se ese bya neva urabizi cyane ntabwo mbizi neva we ari Kinshasa nyuma ye hari idarapo rya Afurika yunze ubumwe yego yaravuze ngo jyewe Megisekedi yego tugiye gufasha abantu barwanya leta y'u Rwanda yabayo mpamvu Kongo itohereje intumwa y'Ubi mu gihe Raila Odinga yamamazaga kuba yayobora Afurika y'ubumwe hago byabura ubona ni politike nayo irimo n'iki byose ariko mu by'ukuri ugiye ureba n'ibintu by'amateka ari hano muri ibi bihugu n'iki nawe uhita umenya ngo umupira urimo urerekeza hehe ntabwo ari ibintu ntagaragashejeshwa rumuri ni ibintu byabaye dekarare Kisekedi aho yahagaze avuga ko agiye gutera u Rwanda niho neva yahagaze avuga ko agiye gutera u Rwanda agiye gufasha FDLR izo FDLR ziri muri Kongo izindi FDLR ziri Bujumbura izindi ziri hano mu Kibira yego sibyo mu Kibira cyane FRN yatera hano hakurya ya Gikongo FRN yatera u Rwanda n'ubundi turutse Burundi yego sibyo nuko uvuga ngo rero ibi ntago ari ibintu umuntu agishakisha ntabwo ari ibintu buragishakisha uyu munsi wa none bwana Magashi
byagiye bivugwa yuko leta y'u Burundi yohereza ingabo muri Congo zo kurwanya M23 cyangwa se na AFC muri rusange. Aho umuntu ashobora kwibaza ngo mbese ni ukubera iki leta y'u Burundi ishobora kwifatanya na mu kurwanya ubwoko bw'abatutsi buvuga ururimi rw'ikinyarwanda, harimo abo bagogwe b'abakongomani, hakabamo n'abo banyamurenge bo mu minembwe ba koloneli Makanika. Ibi ni ukubera iki nyine ni ingengabitekerezo ibyo ababiligi bababwiye, bakizera ko abatutsi ari abanyabwenge, bakabwira ko abatutsi bafite amazuru maremare, bakabwira ko abatutsi bafite ubwenge bwinshi, bakabwira ko abatutsi ari inzoka, bakabwira ko abatutsi ari abantu babi. Ibyo ngibyo by'ababiligi babashyizemo nibyo byari muri Habyarimana, nibyo biri muri Neva, nibyo biri muri Kisekedi kuko ayobowe no kubwa Kayibana, kubera ko Kisekedi ayobowe n'ingengabitekerezo ya jenoside y'interahamwe, nibyo bimurimo. Ndetse ababiligi birukanye ambasaderi wacu, nibyo byari bibarimo, sibyo rero ntago watanga icyo udafite. Uyu munsi byavuye kujya abahutu n'abatutsi babizana no kugira ngo bunguke umubare mwinshi uzabarwanirira, baravuga ati rero twebwe turi ababantu, abandi ni abanerotike, ababantu n'abanerotike. Rero tugomba kugira kurwanya abanerotike, tuzabahera muri Kongo tubarimbure, dukomereze mu Rwanda tubarimbure. Ibyo nibyo bivugiye, yego nibyo bivugiye, nibyo bivugiye. Ubwo Mutasikovia yigeze kujya muri Congo guhura na n'umugaba w'ingabo za AFC Lieutenant General Makenga Sultan, banagaragarije Sikovia abasirikare b'Abarundi baranisobanura, bamwe bavuga n'abapataye baturukamo mu gihugu cy'u Burundi ntago ari Abarundi ngo ahubwo ni iki ni Red Tabara. Abasirikare yohereje ku rugamba icyambere aragenda akora ivangura, ubundi iyo abasirikare twe tugiye muri za misiyo baraza bagaterura batayo. Urashaka kuvuga yuko neva perezida w'u Burundi akoresha abatutsi gusa aribo yohereza mu mahanga? Ntabyo waruzi, ntabahutu yohereza mu bwoko bw'abaruzi. Abo ngabo ni abagenda bagiye kubaneka no kubayobora. Bagesha magasha ibyo bintu sibyo, afata igisirikare cy'ubwoko bumwe akaba aricyo yohereza. Oya, umva ukuntu bigenda. Uwo baragenda genda nari maje kuguha urugero, yego, kugira ngo twe tujye muri za misiyo, yego, baragenda bagafata niba ari 7s cyangwa 101, yego, 101 rero iyo bayiteretse hariya ngo igiye kwiga igiye muri misiyo, yego, abantu bandi bazana ni abatekinisiye, yego, baje kujoininga ya batayo, ntago baba ari abayo. Hari abarashi bari bufata imbunda bakaryama bakarasana nabo basana, hakaba n'abatekinisiye support batari bufata imbunda cyane. Abo ngabo nabo mu bwoko bw'abahutu bw'i Burundi, ubwo abatutsi abo bwoko bw'abatutsi abariya nibo bajya imbere bakaraswa nayo mutwitisire. Twarababonye boye, twarababonye. Ibyo uvuga ni ukuri ku izina ry'Imana nawe none se mbikwere? Ntabwo mbizi jyewe, urumva nanjye ndashaka kubimenya mbaze ngo menye. Ni ukuvuga ngo rero bo bajye ndubanirirwa nawe mu kuvanga, twagiye tubiganeho nje nawe mu kuvanga. Urabizi ko bajye bafata 50-60 n'ibice byose bavanga, baravanga. Abo bantu rero baba bazi. Ni ukuvuga ngo rero neva we yabonye ikimashini kigomba kurangiza bitwa ko ari abasirikare bahoze mu gisirikare cyande cya Buyoya, abitwa ko ari Abatutsi. Icyo kimashini kigomba kubasya nta kindi ni M23, bariya bose baragenda bagakora liste yabo. Ikindi cya kabiri, kubera ko babahejeje mu bukene, bo ntabwo bajya muri za misiyoni zizaho amafaranga kugira ngo bajye muri ibi bya Kongo, barabanje barabakenesha. Abantu bababwira ko bagiye kujya muri Kongo bazabona y'amafaranga bakagenda biruka, kandi nabwo ni amadolari ijana. Abagiye muri Somalia barabanje ibihumbi bine by'amadolari. Muri Somalia naho hagiye abatutsi gusa ubwoko bw'abatutsi. Oya, hari aho bari bavanze kuko n'aba CNDD-FDD bashaka ariya amafaranga ya MINUSCA ya MONUSCO ya ntuza ya UN, hari aho bari bavanze. Ariko nanone akazi gakomeye ugasanga karyamo babandi kubera ko abandi ni abayobozi babo, kubera guverinoma ni iyabo, yego, nuko nguko byubatse. Hano rero muri Kongo niho habonetse ikimashini kigomba gusya abatutsi bari mu gisirikare cya FDB. Niba ari FDB CNDD-FDD ego CNDD ni icyama, FDB ni igisirikare. Oya, FNDB niba ari FNDB CNDD umva CNDD-FDD ni ishyaka riri ku butegetsi. CNDD ni ishyaka riri ku butegetsi, FDB noneho rero sasa wari umutwe w'igisirikare cya CNDD. Yego, nuko byubatse. Ariko nanone uyu munsi kubera ko igisirikare cyitwa ngo cyahuriweho, nicyo cyitwa se ni bari SN
So rero komereza aho ngaho ubwo tuzabimenya rusasa umugambi wa never sibyo n'ubu yoheje abapara komando baherutse kumanuka hariya ku kibuga cy'indege Bujumbura bakagwa mu ntrusu abandi bakagwa mu mateke abandi bakagwa bagarabye abo nibo yarasigaranye hanyuma rusasa Muswahili alisema ya kwamba alikata mthara akasema kwamba adui wa baba yako ndiye adui wako adui wa baba yako ndiye adui wako adui ya mtoto wako ndiye adui wako turebe urwanda n'u Burundi ntabwo birimo biravuga rumwe siko bimeze imipaka irakinze ariko bari yarutse tukumva bavuga ngo mu birere bingo indege ziragenda ntabwo tubizi ibyo byo byose byabishoboka cyangwa bitanashoboka duherutse kubona kuri Twitter y'umugabo witwa Munyakazi Sadate uyu Munyakazi Sadate yabayeho na perezida w'ikipe y'umupira w'amaguru Rayon Sports Sadate ejo bundi muri iyi kampeni zo kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu Sadate ni umunyamuryango wa FPR Inkotanyi kandi ubyemera ubyambarira ubifiringa akabijya mu biryo akabiryamira akabitwarira mu modoka imodoka ye ikitwa FPR Munyakazi Sadate tujye kubona rero tubona kuri Twitter ye atwitinze avuga ati karabaye ishano bicitse umurizo umushoramari cyangwa se umuherwe majyambere Silas naneva ifotozanyije naneva mu gutera nkunga ngo kumufaba hafi nk'umukire ugomba ku supportinga leta y'u Burundi ari kumwe naneva cyane ko ngo majyambere Silas afite n'ubutunzi ibujumbura bwinshi cyane ashora imari mu gihugu cy'u Burundi bwana Magashi Ruzirampuhwe Joseph mu Rwanda majyambere ashora yo imari habyanze ubwo twabonye iki uzimpamvu tuzabimenya uzimpamvu yego oya ntabwo tuzabimenya cyera turabimenya none umuntu wari mu kiganiro kuri Jarasi yitwa Karege ya Omare yaravuze ngo ikandebe na hano na byane yego umwe muri banki papireri bagiye abaturage nibwo yavuye yo rero araza sinzi nindi mirimo yanyuzemo nibwo yabaye perezida w'ikipe y'umupira w'amaguru Rayon Sports akaba ari umunyarwanda ukunda u Rwanda ukunda igihugu cye ukunda ubuyobozi bw'igihugu nibyo yavuze kuri Twitter yabivuze nk'umunyarwanda ukunda igihugu cye ndetse n'ubuyobozi harya warumbajije ngo bw'igihugu nari nkubajije ngo Majyambere Silas twamubonye yifotozanya na perezida wa Repubulika y'u Burundi General Major Evaristo Ndayishimiye. Usije mu nari ngiye kuvuga. Yego. Nuko abo hano Karege yarivugiye ngo. Ariko ntabwo urasubiza kuri Majyambere na Perezida Ndayishimiye. Nyine nibyo ngiye kuvuga. Kuje Kigali se. Kuje Kigali kandi twari turi buju. Uretse se nyine nkubwiye wowe warumbajije ngo. Ntuze uyu nguyu yabashora imari mu Rwanda. Nari nkubajije ngo bese Majyambere Silas nk'umuherwe wavuzwe. Yabashurikije ibyo nita kare umuvugizi wari we Karege ya Omar mu Rwanda umuvugizi wa Majyambere Silas mu Rwanda birashoboka ni Karege ya Omar oya ntabwo ari byo umuvugizi ntabwo ari byo ibyo uvuze ntabwo ari byo yaba ari umuvugizi w'imari yese wa company ye yaba ari umuvugizi gute ko hari ubutu rwitangaza makuru Karege ya Omar pano yitwa Jean Baptiste Karegeya akaba ari umunyamakuru wo kuri Radio 10 TV10 niba ari TV10 na BNDB nyamwumvaho hanyuma afite n'ikinyamakuru cyitwa Omari Pano Karegeya Omari Pano yabaye umuvugizi wa Majyambere Silas byaye mvare nkubwire ibintu kona ahantu bihera yego kuba umuvugizi we uyu nguyu yarivugiye ngo mu gihe hari inkuru ngo yakoze kuri yakoze kuri Jarasi oya kuri Silas Majyambere kuri Silas Majyambere Majyambere ngo arangira amwihamagarira mwenyewe abivuga muri iki kiganiro Karegeya yego aramubwira ati rero ati ibyo ngibyo ati bwana munyamakuru ati ibyo ngibyo wibeshye ati ibintu byagenze gutya na gutya ngo amakopiri ubaza ati banzu bisome neza n'iki byose yego nuko aho guhera aho ngaho yego niho bigaragara ko Karegeya yacamatanye nande n'uyu mugabo na Majyambere Silas kuko inkuru Sadate kimara kuyisohora bigaragara ko ari umuvugizi kuko naho hano yarabyivugiye sibyo yego ati hano ntago ari buceceke n'iki byose bigaragara ko Karegeya ari wewe ubwo we wongoje Majyambere kugira ngo arege Sadate bagaruka mu kiganiro bavuga ngo yamureze sibyo yego bigaragara ko rero Karegeya ukurikije n'uburyo ukurikije uburyo yatagatifuje aba bakire
Yageze n'ahavuga kuri barujugira kuko muri Twitter ya Sadate birimo. Yego. Urumva? Yego. Baguye cyanga n'iki? Abangara biba n'iki? Yego. Aba ngwa baba baba. Kafagara se ngo uzaje. Ajya mbere harya sumunyagitarama. Eh? Sumunyagitarama. Inde. Bajya mbere Silas. Bajya mbere Silas. Ni hafi yo ngwafi yo kubuhanda aho ngaho. Ni muri mamajepfu nyine. Yego. Urumva? Yewe ntago nshaka kwataka karenge. As a person. Ni hagati ya komine n'umuntu. Kuko numvise ko ngo hari abantu bamukoze we ikiganiro mfite n'amajwi namufashe. Wafashe nde? Karegeye. Aha. Eh. Muvuganye se? Kwaravuganye. Ku murongo wa telefone. Ku murongo wa telefone. Ntabwo ndi buyasohore ubu ngubu. Ako eh. Nzasohora ikindi. Wayatubwiye se? Oya. Eh, ariko uratubwira iki yari? Kuko urumva? Ngiye naramuhamagaye. Ndavuga se Karegeye nk'umuntu w'inshuti yanjye. Yego. Twaganire kuri iki kiganiro. Ari yarambwira ngo banza ugende unyimane kuri bene wanyu. Bene wanyu ni bande? Karege. Bene wanyu ni bande? Bene wacu ni bande? Bishireho se hano? Bishireho. Kuko nibyo bya buriya hari cyo bita gucukumbura, inguru zicukumbuye no kutagira amazimwe. Ejo waba umunyamazimwe uri umuntu w'umugabo uri w'igikwerere bakazakwita umunyamazimwe. Bene wacu ni bande? Bene wanyu. Washakaga kuvuga iki hano ha? Ntabwo basi. Ngo banzu nyimane muri bene wanyu ngo nange nzabona kuguha ikiganiro. Bene wanyu. Bene wacu nabaye yavugaga. Bene wanyu babasirikare. Oya. Karya so umusirikare. Uzabo yambwiraga sabo twavuganaga. Ndabazi se. Nabantu bakoze ikiganiro, yakoze ikiganiro. Urebere kuntu abantu bihemukira ngo nabanyabwenge. Yego. Karege ujye uvuga ngo uri umunyabwenge, ngo ngurigisha ngo muri zakatsinze ngo ibintu ngo wigisha ntago mbizi. Ngo ministri w'ubutabera ngo yaragushimiye ngo ariko Karege niba hari umuntu ministri ugira shebuga Karege uya buretse kumvugiramo kwanza aho nawe ndagukate Karege umva nkubwire kubera icyo ngatira buretse nkubwire yego uri murandogoya niyo mpamvu reka nceceke reka mbaze mbwire Karege niba hari umuntu ariko ntutu ibyo avuga bitari mu ubushishoze ni Karege gute se nubwo ari umunyamakuru yego Wowe uje kuri mikoro hano kuri muhanda. Sibyo? Yego. Tega amatwi banze wumva. Urabanje utagatifuje umuntu. Karege ya ntagara umuntu ubuze ubwenge. Kuburyo azi neza politike y'u Rwanda n'u Burundi ahigeze. Sibyo? Yego. Karege ya azi neza yuko yabonye Neva ahagaze ikinshasa avuga yuko agiye gushyigira FDLR zigatera u Rwanda yego ibi bintu Karege yarabizi yarabibonye ariko urumva Karege n'umunyarwanda utagira mu nyangire mu mutima yarabyivugiye ngowe ngo aravanga waravanga ariko umunyamakuru ntahagara uruhande rumwe ariko yego ibyo ngibyo nta kibazo yego ariko ibyo uvanga biravangika ubimubwiye bimusobanura Karege ibyo uvanga biravangika reka nsubire kuri iki kintu nge ndashaka abuza kuhuza yavuze ko yavuze ko Majyambere Silas ari umwe mu bakire Sadate ni atera metero z'ubukire atagira kuri kimwe cyakanga ibyo urumva gende ibyo ntago nabivugaho gye ibyo ni ibintu biri toto cyane gende uvuga ku bintu bikomeye yavuze Okay bikomeye bitubwire. Ndabwo ku bintu bikomeye yavuze. Uvuga ibyo yavuze ariko ibyo atavuze nturi nuvuga. Nukuri ku Imana. Yaranavuze ngo abantu abo yise bene wacu. Ariko uziko bya ni bya bene wacu warutumye mbyibagira. Bya bene wanjye ne nyine. Azanje ni mwene wacu. Bene wacu ni abahe Karege. Bene wacu kwa abanyarwanda. Ni abantu bari bamukoze ikiganiro. Ibibazo umuntu agiye kuri kamera. Yego. Aravuze ngo kiriya kibazo cy'abantu cy'abari abantu babyina bambaye ubusa bumvise batrendinze. Yego. Ari yifata guganga aravuga ngo ngo ibi byose biterwa na leta ngo kuko ngo ibyiza by'igihugu byikubiwe na bamwe byikubirwa na bamwe ibyiza by'igihugu byikubiwe na bamwe kane imagine bamwe se ni bande oya ubwo ngubwo twese dutunze uko imana yabitegeye oya banza umbwire nawe ntabwo je umuntu witwa ko ari umunyamakuru kwaza ubwenge yize araje ageze kuri kamera aravuze ngo ibyiza by'igihugu byikubiwe n'abantu bamwe izo mvugo tuzizi hehe tuzizi kera uyu ni umunyamakuru ukomeye cyane ariko so bamwe wo urabazi bamwe urabazi eh bamwe urabazi biki ibyiza by'igihugu byikubiwe
nabamwe nabamwe ayo namagambo bivuze ngabandi babayeho nabi kubera ko byiza by'igihugu harababyikubiye abandi barabiye bituma abandi bajye mu buraya abana babo bajye mu buraya yatanze urugira ati se ni gute umwana wa kanaka yabayiga muri Amerika undi yigi buraya undi yiga hehe uwa wakiga muri ecole de ariko niyo mpamvu habaho uzamise mu byukuri reka nkubaze hari za ministere kuri yisi hari abantu bangana ntibishoboka niyo mpamvu habaho ministeri y'intebe ubu leta y'u Rwanda yafata abantu bose bakiga muri kirini kirizi niyo mpamvu na leta ifite ministeri zitandukanye niyo mpamvu habaho ministeri w'intebe hakabaho hakaza ubutegetsi bw'igihugu hakaza ubw'ingabo hakaza ubw'imari hakaza gutyo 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 oya reka nihutirege inkuru n'indende kandi nahereye kare kandi iki kigano nshaka ko bazagicamo nibiba ngombwa abantu bazambire ngisubiremo yego sibyo hanyuma rero ikintu kibabaje cyane yego ndashaka kwibariza reka mbanze ariko ntabwo amajwi yaduha akasaya amajwi murayashakira iki yewe ndayashaka aho hantu kare yavuze ngo ibyiza by'igihugu byikubiwe na bamwe ni nabamwe ibyo biri mu kindi cyo biri mu kindi kigano bazubwire bene wacu banyima reka ngo icyabene wacu reka ngo icyabene wacu bene wacu bene wanyu banyimane mbone kuzaguha ibiganiro bibiri ayo majwi amufashe abo bene wacu hanyuma noneho tuzaba batari bene wanyu nabahe bene wacu nabahe Sugo nihuta ndi kuri kamera ugira ngo ndanabibona de ukaviona Sikarije abantu barabaza atsinze kagabe yarukuye ku muheto naye ababunza amagambo byabiye ni ntumwayimana sana wavuye mwejoro yatumye ku banyarwanda ngo yuhagira uru Rwanda azabatsinda kagame yarukuye wayabonye Ndibona rero bakujya gushaka amajwi kandi kamera iriho reka wumve rero ndavugane reka ona naguhindi proposal niba wenda use utaza wenda tubikorera iwanje wowe ntiwanumira wowe nkaza tukagahira wenda wowe basika bari wowe uriyo mari pano kandi nabo nakwivuga subiza abantu banya taxi wangu nabo nkuko urumva nabyo byaba ari ubukwikina wowe nari witabaje nk'umuntu unzi ukabuze n'abarije urumva nawe urambwiye uti bene wanyu urumva kumbwira ngo bene wacu urumva nawe waje tukabikora bene wacu abo ngabo bakabimenya reka ndagushakira indi cano kwa jarasi birashoboka cyangwa jarasi umubwire jarasi none agutumire aha ubasubize mbaza ati kubera iki mwibajije kuri ibi wala none umugira ugira kuka kwa jarasi nanjye nzaza iwawe nta kibazo jyewe jarasi azambaza ibyo ashaka ahubwo wowe bwira jarasi noneho wazantumire ambaza ibyo ashaka bitewe n'ikiriya kiganiro bariya bakoze noneho baza wala sawa icyo ni cyo ibyo byo tugiye gukora wabyumvise hanyuma ndashaka kumenya bene wanyu ni bande bene wacu uva bene wacu naba bari bakoze iki kiganiro iki kiganiro cyakozwe iki ikiganiro nyine kimucarenginga kimucarenginga urumva we yazanye si jivuga ngo cyanyuze kuri iyo chanose cyanyuze kuri iyo bita Nodrich TV n'igicaniro TV Nodrich TV igicaniro TV kwa Ruhashya Egide Ruhashya kwa Egide Ruhashya niwe mwene wacu yego wabyumvise yego undi yitwa Olivier nawe aba Olivier nawe ndamuzi ni mu Buhorandi mu Burundi mu Buhorandi muri Norvège muri Norvège eh Olivier ndamuzi abo nibo bene wacu we naga ari mwene wacu urumva genda ubanze unyimane kuri bene wanyu yego none ngo nanye nzabone ugwi ikiganiro mu yandi magambo wagombaga kujya kwa Egide Ruhashya oya ugakora n'ikiganiro na Ruhashya cyangwa Ruhashya wakagikora kigira gutese nyine kumwimana ni ukuvuga iki se kumwimana ni ukugira ngo jyewe ngomba kugenda ngahangana na bariya bamuvuzeho ko yavuze ibintu bidatunganye ugahwa mbese ukabwira jyewe nkataka ziriya cano Ruhashya yavuze ibitari byo Olivier yakoze ibitari byo hanyuma kuri jarasi rwose yavuze neza yavuze yuko ubutunzi bwo mu Rwanda bwikubiwe n'abantu bamwe abandi bituma bajya kubindaya bambara ubusa mutubare nibyo ashaka kongera kuvuguruza
hari kintu ushaka oya buretse ndangize yewe reka nanasoze kwanza kuko ibi bintu ni nabyinshi cyane ni byinshi ariko turacyabikomeyeho reka rero nkumvisha noneho ikintu kibabaje cyane yego reka nkumvisha ikintu kibabaje hano niho tugiye kwinjira mu kiganiro buriya ko turakora ikiganiro reka bakunze bamagashite mutega amatwi yaranavuze ngabanga aba ngo bakaye bagi wabo mu miryango bakamenya uwari we n'iki byose iwabo wakaregye karegye hano ntago twataka family ntago tujya muri VIP rivezo umuntu wenyine uri ku muhanda twebwe turebe umuntu uri ku mihanda ubu rero nange nje guhangana n'amagambo yawe hano ku mihanda nuzu kajya muri family yange birakureye ntago ushaka kujya muri family yawe urashaka kugira ngo mufitanye ikibazo kubera ko yanze ko mukora n'ikiganiro yanze ko dukora n'ikiganiro ya mukora n'ikiganiro ibyo wari kuba bivuga kane naje udukora ni kiganiro nyine abyibeshyuriza aha sawa ko bari dukora ni kiganiro akanyitira ko ariye no wacu bene wacu ni baruhacha wowe ntabwo ni bene wacu chakareje ntuzabe na mwene wa bene wacu yaguhaye nange ntuzabe mwene wa yaguhaye bene wacu nange ntazabe mwene wa mwene wacu reka wumve mwene wacu reka wumve yewe ni mwene wacu genda bye kareje jewe uri mwene wacu kareje uri inshuti yanjye kareje twaranasangiye kenshi kareje ariko ibi bintu hano ntabwo nako hano hano kwiyumanganya nibishoboka ntabwo wamuhereza kareje narakuretse inshuro nyinshi kareje wakoze ibiganiro kuri nuze kuri Jarasi oya yebe bikoreye kuri Jarasi abikora kuri ntuze uyu kuri cano yese uyu wakoraga itabi ninde mu Rwanda rwigara sinapole kareje wakoze ibiganiro birenga bitandatu ku muryango wa rwigara ntanubwo ari bitandatu gusa byari byiza byari bwa ku muryango wa rwigara byari byiza byari bibi cyakorode nawe uzabona ko wazasegewe uzagenda ubyumve urumva ibi biganiro reka nibutse abakurikiye Magashi TV bakurikirana Karege ya hano niho yakuye terimi ivuga ngo batazasyonyura ijambo ririmo se oya aho ngaho warugiye kuri update yaba abana bacu dukunda urumva gusyonyura ibiganiro birahari yego yarabyivugiye ati batazansyonyora ndashaka kumubaza Karege ninde wagusyonyora ninde wasyonyowe ukaburu wa kabiri umva ya magambo yego ibyo byo gusyonyurwa yabikuye hehe muri content yakoraga kwa Rwigara avugira kwa Rwigara zije mu yindi content ngo batazanyisyonyorera ushatse kuvuga iki ah ko numva rakasongo yihwa ni gute ariko ni gute uje imbere y'abantu bakurusha n'ubwenge wowe Karege uziko jewe uziko ari abadokiteri noneho bicara muri Amerika bakasesinga ikiganiro cyawe bakakinyandikira neza bakavuga ariko Magaje ubundi wowe na ubucyatsi Karege nta nubwo mwatatse kuberage abantu muri Amerika yego banyohereza ibiganiro bazina ndagushimiye uwo muntu nawe nibazina wawe bati wowe ni gute umuntu uvuga none se Magashi mbabure bimbwira Karege ibyo bwo byabantu basyonyowe nawe ko bagiye gusyonyorwa ibyo bintu ni ibiki kwe ibyo byose buri yarabize ni ibyo jambo yararivuze azaza Karege nugaruka kwisobanuje kunuka ndabizo zaza kunuka uza usobanure gusyonyorwa ahantu wabikoye uvuga wasyonyowe kuburyo nawe wabo wakabiri mu gusyonyorwa icyo ni icyambere ariko Magashi ikindi cyakabiri wajya buretse mbaze ndangize reka nkora aka kantu ubwo tunarangiza ikiganiro cy'abakirekire bakoze ikiganiro cyane umva kano ka nta kintu pana Karege ku izina ry'Imana Karege ya numva vuze ngo uretse ku izina ry'Imana ryo mwizo itoro boss navuga ko hari ikintu dupfa yego nzerekana n'ibindi n'amabanga yanjye dufitanye kuri telefone nibyo twakoranye n'ubuzima gye w'imbaraga kuri kumi hano twagiye ariko nanone nkuko yataka content z'abandi nanjye nareke ntake content urasa data ntuyibagirwa ariko umva Karege ngwino duhangane kuri content hano kuri content Karege ngwino none umva Karege yarona ahantu yazaniye ibintu bya kasa umva kasa mutwe umva kasa mutwe hano sada kwabitege ntago sada tafite amafaranga rutaye majyambere niyo yahombaka ibikorwa afite Uganda Djibouti Kenya Burundi nago biragiraho nshaka bazanjye batege kuvuga ngo nyine sadate ni umujyambere kandi majyambere arashaje ubwirwa n'iki se gatamuruta ngaho ndebe aha none narangije avuga ngo mbatakigira uyu
ni kuzimu menya yajayo abonye inzira uyu ni majyambere Sadate yavugaga nabandi ntarondo yashiraho majyambere ahagararanye na president w'u Burundi se sada okay urumva majyambere cyo zaregera n'ukuvuga ngo yabuze ubwenge n'ukuba ko yajya gushaka amafaranga ikuzimu none se urabona majyambere afite ubwenge ndashaka kuzabona ribu bagejeje dosiye irega Sadate beje mu bushinja cya Sadate agiye kwisobanura kuko yavuze ngo majyambere nta bwenge afite ubuse majyambere afite ubwenge ahagararanye n'umuntu ushaka kurasa mu Rwanda ahagararanye n'umuntu uri mutegura ibitero FDR ziri ku mupaka zifite supportive Burundi birazwi se kwiyoreka bivuga icyundi maga kwiyoreka n'iki ni iki bisobanura kwiyoreka nyine bivuga ava byihorera Genesha oya buretse jewe ndangiza ibyanjye oya hari umuntu wavuze iryo jambo ndagira ngo duhita tumenya kwiyoreka oya buretse izi nkuru ni ndende nduguya izi nkuru ni ndende kandi naho nshaka kuzisubiramo umva rero ijambo rikomeye nashakaga abantu baryumve barikireho komeye iyo niyo yitororo tega amatwi wumve urugenge ibyo ni icyo kizamugeza kure kizamugeza kuri kwa mpamvu z'ubwenge ese ubundi tugereranije ukorera business mu gihugu cy'umuntu ukagira imana akaguha randevu aba cameraman bagapano wakwanga ifoto uretse agiye kuvuga noneho byenyewe ngo ifoto ye na president ngo umwanzi wacu ni umwanzi ariko ntabwo bizahoraho aramutagatifuje mugiheze ubu ngo bari umwanzi mugihe ari umwanzi nakubwiye ngo numwanzi wewe namagasha nawe arabyemeye ngo never numwanzi wacu ngo ariko ntago bizahoraho mugihe ari umwanzi umugabo witwa Ntambara Satadi uramuzi pastor Satadi yo mufitanye ikibazo n'umugore mwa mugifitanye nabana ba Satadi mwa mugifitanye niko bimeze oya buretse ndangize rega hantu shaka nagarahagera ntibyabaye buretse ariko abantu baburi iki kugira ngo bavane amasomo mu byabaye cyangwa se bagerageze gukoresha n'imvugo zi mu byabaye kare gihe ufite amasomo mu byabaye wowe ufite amasomo mu byabaye si konsiri tanga amakuru icyo na Rujugiro nuko yapfuye Imana amahoro n'imigisha Rujugiro Imana imuha amahoro n'imigisha na Rujugiro nuko yapfuye Imana imuha amahoro n'imigisha buretse wazira ngo kwa Sadate ziko ari mu myaka hagati ya 40 na 50 aracyafite iyindi myinshi imbere azabona n'ibindi ariko kwihuta noneho bibaye urubanza tumubone sasa uri kumva urwo rubanza umva ukuntu urubanza rukabirije nibatamubona oya nanjye urwanye nibatamubona buretse wewe umva gatwenge kawe baraseka baze no guseka buretse wewe umva azana abavoka be n'amajyambere azana be abashaka ayiwe bage gitwenge buriya rero ikiza cya Sadate oya iyo use nganye narega ndi muri babandi babihimbye amazina icyo kiza cya Sadate ubugiye kuri garutimirwa wa kwa naharenze se azabona n'ibindi uretse nzeje ukorera business mu gihugu Sadate twabitegeye ntabwo Sadate afite amafaranga aruta y'amajyambere nayo iyo yahungara kubera guhemukira igihugu n'abaturage ari kumwe na General Neva i Burundi ibi byatumye subiza amaso inyuma nibaza impamvu u Rwanda rwari rufite abakire ariko batagira iyi nyandiko ya ntuzi batagira ubwenge iki yakiregera batagira iki ubwenge iyo nzira yose iraguye amajyambere nta bwenge burimo urumva ukuntu yabaye umuvugizi w'amajyambere urumva inzira yasobanuye amajyambere uyu nguyu yavuga inzira y'amajyambere atari umuvugizi we urumva amajyambere yareze ko yareze Sadate kuko yamwise ko nta bwenge yareze muri ribu ntabyuze umva ukuntu atagatifuza akavuga aya batwa Tribeli Rujugiro arimo aratagatifuza baba ni Sadate yavuze kubera guhemukira igihugu n'abanyarwanda majyambere Silas uri mu banzi bacu ngaho arimo gushaka ayo atakigira amafaranga kuko atakiyagira
aho yabaye ntava icyo nzi cyo majyambere ntawe sada twabitegera ntago sada tafite amafaranga rutaye majyambere ahese kwa guhaho wabuze none se amafaranga oya buretse gatoma gara hari ikintu ubuge navuga ngo amafaranga ufite ngo genda ya navuga ngo nta amafaranga ufite bomaga ku munota wa 45 ra uyu rigariga ngo nushaka erega mana kazi ye ubundi je wandika iminota Nari nabifashe umunota umunota wa kangahe si kumurayi 14 na 45 ndahageze ndahageze mwumve kiraho twumve mwumve buretse kiraho twumve junareba buretse mwumve aka kana yahise dunku yaje inboxi majyambere sirase buretse mwumve hano niho bamenyaniye buretse uze wumve sasa hano mukire Ujunareba impamvu yagiye 89. Yego, buretse. Yasomye umukino ati ko zigiye gutera muri 90. Yasomye umukino ati ko zigiye gutera muri 90. Inkotanyi. Nzahagarara hehe ndeke hehe. Ari kwa Habyarimana ari ku nkotanyi. Buretse uze wumve. Mupere turi kama gakaraka nyoka. Vuba vuba. Umva. Urumva? Arabara. Nubu yarabaze. Niba hari abantu babashije kurinda intambwe zabo. Mu marenga. Arabara. Nicyo nashakaga. Majyambere arabara. Hanyuma ahandi. Oya buretse. Ntagusha ko numvugiramo. Majyambere yarabaze muri 89 amenya ko inkotanyi zigiye gutera. Cyane. Arakata. Arazisanga. Sibyo? Yego. None uyu munsi Karege yaduhaye imibare majyambere arimo. Kubera iki? Kubera ko neva yahagaze akadekarara we na Kisekedi ko bagiye gutera u Rwanda. Aro muze Sadate. Muramuraho. Ni Pastor Claude Niyonzima. Yego. Ni mu kiganiro na Bwana Magashi twumvise ko utagira. Ako wa muretse tugikorera ikiganiro kwe. Sada mwihorere rwose. Umugabo yavuze ko utagira amafaranga bayapimisha. Ari umunzi ari upima amafaranga kugira ngo umuntu amenye ko akize udakene. Ariko none umuntu ari umukire ntabwo ushobora gupima ubukire bw'umuntu. Ntabwo bishoboka. Ashobora kubaka amazu cyangwa ntayubake, yaguramo imodoka cyangwa ntayagure, yashicora imari mu bintu runaka cyangwa se akavuga ati ndeka mbe mbiretse akazabikora mu gihe runaka. Kubera iki? Aha hantu Karegeya niho ngize ikibazo. Ubu rero azi ubukire bwa Sadate, azi ubukire bwa Majyambere n'ubukire bwa Sadate. Okay, reka rero ngusabe korode. Kubera iki kiganiro cyabaye kirekire. Reka njye mvuge kuri aka kantu gusa. Kuko iki kiganiro ni kirekire nakivanze na update. Yego. Sibyo? Kiba kirekire. Kiba kirekire. Kandi iki kiganiro kigomba kuba cyonyine. Baragikurikirana. Oya kigomba kuba cyonyine. Kuko urumva hano giye ikintu nashaka kugaragaza. Nashaka kugaragaza imetero Karegeya yateye. Niko akunda kuvuga ateye imetero. Ni gutera imetero no gutunga itoroshi. Noneho yivugiye ko uyu Majyambere Silas yatagatifuje yagize umukire wa danje n'ibiki byose yamaze kubonana n'umwanzi wenda ugomba gutera u Rwanda isaha n'isaha. Ariko Majyambere Silas siwe se wa wa muhanzi kazi witwa yego tubyihorere we n'akazi ke ntakibazo reka twikomereze nisaba gahinda gahunga yari ntakibazo umukobwa mwiza cyane urumva mwiza cyane witonda noneho rero Karegeya hano Shakareje wajya kuvuga kuza ubwenge ariko ahangaha Shakareje wakotoye urukuri ku Imana Karege barandi bene wacu nawe uri mwene wacu Karege iki kintu kugeza atakubwiye kucyo atakubwiye ngo genda ubwire bende wacu babanze bagire Karege hano
Karege warakotoye we warakotoye igihumbi kujana warakotoye Karege yayerekanye ko ngo majyambere n'umuntu uzi gusoma umukino yasomye umukino yandi magambo yasomye umukino ko gozi giye gutera muri 90 ikibazo gihari rero ndo ngikiro sasa muratse umuntu yaravuze ngo gira araswahira oya araswahira noneho amaze gusoma umukino ko zigiye gutera yego ahitamo guhita zisanga sibyo yego baranafatanya n'urugamba n'ibyo igihugu kiraboneka kiraboneka hano cyagiye ikintu wambajije nka kibagirwa yavuze ngo n'iki n'iki ngo se n'umukire mu Rwanda hano yarabisobanuye ko yari umukire kuri leta habyara imana none ubu n'umukire kuri leta ya neve muri iki kiganiro birimo inde wabivuze karegeye majambere nuko ngo uyu ngo isizi n'impamvu yaza kurega mu Rwanda arega Sadate kuko ntaga ari umukire mu Rwanda kandi ahubwo ni umukire ugatuye mu Rwanda uyu yabaye umukire ku bwa Habyarimana none ni umukire ku bwa Neva ubwo yagomba kurega kuri leta ya Habyarimana rero si umukire ku bwa RPF sibyo ahubwo arimo aragambanira RPF kuko ari kumwe n'umwanzi wa RPF yego ntabwo urimo kunyumva aho ndimo ndakumva neza urumva none rero umva hano uruzingiye bagaruka ejo rega bagaruka ejo umva hano uruzingiye aho uyu mugabo ngo yasomye umukino yego kunyenzi zigiye gutera arazijoyininga none uyu mukire amaze gusoma undi mukino yuko Kongo n'Uburundi bagiye gutera u Rwanda none arabajoyininga karege iki kintu uzazo kisobanureho ndakubwiza kuba kumushyize ahantu naza byisobanureho hanyuma rosasa numvise arimo kwishimira kumenya iburanisha by'urubanza rwa Sadate n'abavoka ba majyambere urubanza rubaye uzarwitabira jewe nta nubwo narujyamo kubera icyo utarujyamo ribire mutitumije Sadate ngo kubere ko yavuze ngo majyambere nta bwenge afite ntabwo urwo rubanza nuwabagiyemo cyakora hajyamo karejya kuko ari umuvugizi wa urumva ramatiku aramatiko ntabwo aramatiko Sadate yavuze ibintu bigaragara twese tureba uyu nguye arimo arabitagatifuza uyu nguye azarujyamo cyangwa sinzarujyamo ribu nitubiza Sadate none si nkuru zayibara gute kare utagiye kwita yewe najya muri murayo nge najya ubu ngubu niba ari ibyo rero ahubwo jyewe bazampamagare ngende mfunganywe na Sadate mu munyururu umwe hari ijambo abanyarwanda bajya bavuga ngo imbura mikoro zibagara ibijumba urareba ugasanga amajyambere yabaye imbura mikoro kutanga iki kirego cyo kurega Sadate imbura mukoro gusa imbura mumaro ikibazo cyo nkwibarije ni imbura mukoro bibajije we ntabwo bibajije imbura mukoro birenzaho imbura mikoro zibagara ibijumba uri ni imbura mukoro bwana magashe kuko nawe reka tugushime reka nongera mbisubiremo nanjye zandeka nta bwenge afite ahubwo nge ntibazampamagare umva se yaba afite ubwenge yaba afite ubwenge baze nkubaza ikibazo kimwe yaba afite ubwenge baze nkwibarize yari kuri icyo kiki uri muzima cyangwa ufite ikibazo cyo mu mutwe jyewe ubivuze uri muzima jyewe ubivuze uri muzima jyewe okay bazahamagare we ntibazampamagare ahubwo urumva nanjye niyo mpamvu mbivuze katari tayari mvuze katari muzima baza kugira ngo bazamfatanye na Sadate jyewe ndabirekura jyewe bazamfatanye na Sadate ariko ntibazampamagare Yaba mbivuze kugira ngo bafatanye na Sadate. Buzagere muri babiri. Niba kuvuga umwanzi w'igihugu ari ikibazo. Yego. Gye bazaze banjyane. Hanyuma bareke wahunda uvugira noneho umwanzi w'igihugu. Hanyuma ikindi Anison. Icyaha kiri peno code tuzi neza ko nyirubwite agomba kuba ahari. Cyangwa se akaba abasha gusobanura. Ikindi cyakabiri. Uru rubanza wera mute wangamo ngo bigira ngo nabavuka nibi. Yego. Abavuka bakaramuka bageze mu bushinja cyacya mu bugenza cyaha. Batari kumwe na majyambere. Yego. Libre mute yiki. Koma ryo bibi. Utata we. Kuri za sanje za kagari. Uri bura kwakira ikirego kitari majyambere adahari. Ntabwo bishoboka. Ndagushimire ribu niyakira ikibazo majyambere adahari ahangaha aza tubwire ukuntu atari igicucu aho ajya kwifatanya n'umwanzi w'u Rwanda aza bisobanura ariko ni umucuruzi ntabwo ahatwa umucuruzi ibyo nibikize aha twacuruza naha datuye niba karege yagaragaje yuko ya support inzara PF yego tukaba tubonye kaje gusupportinga CNDF de buso cyo kuvuga ikize wowe nta nisoni ibyo ari byose wowe urashaka kuzana ikize wowe reka tubirebere kwa yawe wacha ba nta nisoni Wowe umuntu aramugaragaje sibyo avuze yuko yisomye intambara kugiye kugenda abona yuko RPF zatsinda Habyarimana aragenda joining RPF none ageze muri RPF nta ikiriyemo niko karege yavuze agiye muri CNDF-FDD yego kubereka wabona ko ifite umugambi wo gutera u Rwanda yego
hanyuma nawe ugiye kumurega ngo yavuze ariko se nta bwenge afite nanakugarukira gato ubwo urumva afite ubwenge yajoininze FPL inkotanyi ijya kubohoza u Rwanda 89 yari ari kwa Habyarimana ajya no muri FPL inkotanyi none uyu munsi kucataje mu Rwanda ngashora imari mu Rwanda akaba arimo arashora imari hanze wa mugani nyine mu Rwanda aha aho rero aho rizingire rumva ngo kubwira reka nka kumvuga kaka mu Rwanda nta muntu bahejuru yitegeko niyo mpamvu ujya kumva ko generali yirukanwe nta muntu bahejuru yitegeko nawe uyu nguyu Silas arashaka gucururiza mu Rwanda nta misoro atanga nibyo yamenyere kwa Habyarimana ibyo nago byashoboka sebyo yigeza acuruza biranga none sagira ngo ara PF cyangwa ibyo bizwe mu rujugiro rujugiro sugira ngo yapfuye iki nibyo bwa ngo ni leta ni misoro nonese yanze gusora arangije aragenda naba bose rero aba bagira baragira bakigira bakingi bakigira iki bose ngo batanze umusazo n'ikibiki bataza umusazo uyigahara iyo ugahara nawe ukareka gatuza kawe ariko tukareba taza umusazo ngo amafaranga n'ibiki amafaranga batanze hanyuma aze gusuzwa uze kwesuzuguramo abanyarwanda wowe magashi ihangane nta nisoni ihangane tuzasubira muri iki kiganiro bwana magashi batanze amafaranga reka tugushimire abatanze amaraso se wowe wababwira iki wowe yatanze amafaranga abandi batanga amaraso ni ikibazo gikomeye cyane none arimo aragambanira igihugu atangiye amafaranga ababyeyi babuze abana babo arimo arakigambanira natangiye ari kumwe n'abari mu kibira ari kumwe na FDR natangiye ikiganiro nkubwira ngo neva bamwe sikotinga ni FDR abese kotinga kizwi ni FDR arimo indani ariko afite abamurandira mu Rwanda ngo yatanze ikirego ngo muri ngo yatanze ikirego ngo muri ribe njye ucyo kirego umunsi nakimenye nzajya kujoininga urwo rubanza ariko ndibwira ko yewe nzajyayo bandeze nanjye kuko nzi ko yabuze kubwira ijambo rimwe hari umugani w'abanyarwanda baciye ngo munsi y'umuhanda hari hatuye tegereza rugo y'umuhanda hatuye he tegereza araturanye na he urakoze cyane dushoje ikiganiro wowe uri muri tegereza njye ni muri hebe murakoze cyane bakunzi ba Magashi TV mubabarire abantu mujya mumbwira ngo ngira amaranga mutima ariko nawe ni wowe nawe uri umunyarwanda uzaho igihugu cyavuye uza amateka y'iki gihugu ntago waba warashyigikiye kugira ngo igihugu kibe gifite umutekano gifite iki nuragize ngo usubire inyuma ujye gushyigikira FDR ni nk'uko imbwa ya nyamabyi ikongera ikayarya nkubwiye ijambo rimwe dusoza ngo hari abagabo babiri tegereza yaraturanye na heba njyewe ndategereje nzareba iby'amaso atabonye amatwi atumvise reka nzabitegereze hanyuma wowe heba urakoze cyane urakoze cyane.